hari hari bakunze ba minisita joyinda TV nk'uko dusanzwe tubagezaho amakuru gatanu kuri gatanu nta wundi ugiye kubagezaho amakuru atari minisita joyinda kimwe nk'uko nta kijya gihinduka kuri misita joyin doti vi amakuru tugiye kubagezaho n'ayo muri kongo nta wundi tugiye kubagezaho amakuru ni perezida kiseke di kirombo aho akomeje gukaza umurego ndetse no gutsimbarara mu makosa ye ndetse yo kubasha kurwanya umutwe uwo ariwe mu makumyabiri na gatatu ndetse ubu kuri izi saha ibintu byose ndetse n'umugambi yabashije gusinyira atigeze awugeraho bitewe n'uko ibyo yari yihaye ndetse no gutegeka ingabo za faridese nuko yari yazitegetse ko ku itariki eshanu z'ukwa karindwi agomba kuba yaravanye uyu mutwe wa emu makumyabiri na gatatu ku butaka bwa kongo ariko kuri izi saha bikaba byaraje kuba iby'ubusa mu yandi makuru turabaza kubagezaho n'ukubungubu kuri izi saha perezida wa burukina faso n'uko yaje kwiyama ndetse n'abantu bitari byiza akaza kuvuga ko yanze agasuzuguro k'abazungu baza bakandamiza abanyafurika ndetse mu buryo budakwiye ndetse bakabakoresha imirimo itari ngombwa ndetse akaba yabashije kuhumuriza abandi ba perezida ba ko bagomba kwamagana ndetse ibintu bakabyamaganira hakirikare ndetse bakareka aba banyamahanga baza gukandamiza afurika mu buryo butemewe mu yandi makuru tujyiye kubageza ni uko emu makumyabiri na gatatu yaje gukaza umurego ari nabwo yaje kwivugana umwanzi ndetse bakamukubitira ahababaza ndetse kuri izi saha ubu bintu bikaba bimaze gukomera bikaba bimaze gufata indi ntera mu buryo bumwe cyangwa se mu bundi aho ibintu bimaze kuba ikibazo gikomeye cyane wewe nta kindi nagushishikaza wowe utarakora cyangwa se sabusikurayibu iki nicyo gihe cyawe wakagombye kuba uri kuyikora ahasigaye ubundi tukagendana gatanu kuri gatanu ndetse ubu tukagendana uko ubyifuza nanjye uko mbyifuza nta kindi rero cyatuma no gushimira ubu kuba duhari ntabwo ariko bwacu ni bwanyu ndetse akaba ari inkunga ikomeye cyane muri kugenda mutugaragariza mu buryo bumwe cyangwa se mu bundi nahasigaye ubundi ayandi makuru tugiye kubagezaho ni uko mu gace ka rucuro ndetse no mu gace ka kirori rwe imigo irenga irakomeje kimwe nk'uko abaturage babo barimo batabariza ibihugu bimwe na bimwe bikikije iki gihugu cya congo ariko ntibigire icyo bikora bitewe n'uko perezida wa yakomeje kugenda abitangamo ibirago byinshi cyane ndetse n'amakosa menshi cyane kandi bizira ubusa kandi ahubwo ari byo byakagombye kugira icyo bitanga ndetse bikaba bivugwa ko byanze bikunze ibintu bimaze gukomera mu gihugu cya kongo aho abaturage baturage baho batangiye kugenda bahunga mu buryo bumwe cyangwa mu bundi amakuru yandi ya n'uko bungubu kuri izi indege iturutse mu gihugu cy'ubwongereza nuko ije gutora imunzi zimwe ah, na zimwe zigiye guturuka mu gihugu cya kongo bakegera mu bwongereza ahasigaye ubundi hakagira izisigara zimwe na zimwe kimwe nk'uko zizaza gufatwa mu byiciro bimwe na bimwe bitandukanye bitewe n'uko bitari ngombwa ko babajyanira icyarimwe ndetse ubu bintu bikaba bivuze kuba ikibazo gikomeye cyane ndetse aho abaturage benshi cyane bakomeje kwangirika ndetse bikaba bivugwa ko ibintu bimaze kuba agatereranzamba se cyangwa se akarushya nzamba em makumyabiri na gatatu mu itangazo yaje gutanga ndetse n'uburakari bwinshi cyane n'uko yaje kuvuga ko byanze bikunze iki ichi, gisirikare cya faridese bagiye kugishyira kwikosora ndetse bakakihaniza ku buryo kitazongera ukimenyera ndetse kimwe nkuko ibintu bimaze kugenda bibamuyobera cyane bitewe n'iyi mitwe yitwaza intwaro imwe n'imwe ishaka gufasha perezida kisekedi kandi ari mu makosa akomeye cyane ndetse na wavuga amakuru akaba yakwibagirwa kuri moyize gatumbi uyu akaba ari umugabo ukunzwe n'abantu batari bakeya ndetse aho ubu ngubu ubutumwa bumaze kuba bwinshi cyane ndetse ubu hakaba haje kwandikwa ko ngo muhize gatumbi ngo biteguye amatora ye ndetse ko byanze bikunze ashobora kuzajyayo ndetse akaba yakwiyamamariza uwo mwanya ndetse ubungubu ibintu bikaba bimaze kuba ikibazo gikomeye cyane aho ubu abaturage bamwe na bamwe batangiye kugenda bavuga ko ubu um, ibintu bimaze kugenda neza bitewe n'uko hari ikintu bareba bagahita biyumvamo ndetse ubungubu bikaba bimaze kuba agaterera nzamba cyangwa se akarushya nzamba mu yandi makuru tugiye kubagezaho n'uko ubu ngubu yoweri museveni ndetse na genero Muhozi uyu nguyu akaba ari umuhungu we nuko nabo bakomeje kugenda bafasha umutwe wa emu makumyabiri na gatatu ndetse ubu bakaba bari kubafasha mu buryo bumwe cyangwa se mu bundi aho ubu bashatse ndetse bikaba ngombwa ko baza kuba icyitegererezo kimwe na kimwe ndetse aho ubu ngubu atangiye kujya avuga ko perezida kisekedi atigeze agira neza ndetse atigeze anatanga ishimwe mu byo yaje gukorerwa ndi bumwe kimwe nk'uko nta kintu na kimwe iyo abyumvishije ahubwo agenda akituriza akavuga nk'aho byaje kwemera mu buryo bumwe rero cyangwa se mu bundi ni uko ubu kuri izi saha umutwe wa emu makumyabiri na gatatu ukomeje gukora akazi kawo ndetse bikaba bimaze kurenga urugero ndetse aho abaturage bamwe na bamwe batangiye kugenda bavuga ko iyi iyi leta nakintu yigeze immarira ho abaturage mu buryo bumwe cyangwa se mu bundi ndetse ubu ngubu bakaba ari bo bifasha kandi bakagombye kuba bari gufashwa ndetse ubu ngubu bikaba bimaze kuba ikibazo cyane gikomeye cyane mu baturage mu buzima busanzwe ndetse aho ingabo zari zitabara nazo zaje kugira icyo zikora hasigaye ubundi zigatabara ababava aba bavandimwe ndetse ubu bikaba bimaze kuba ikibazo gikomeye cyane bitewe n'uko hari ibintu nari kugenda numva neza bitewe n'uko hari ikiba kitari ku macinga mu yandi makuru tugiye kubageza ni uko ubu ngubu ubu perezida gisirikare cy'iirombo akomeje kugaragaza ubwitonzi bwinshi cyane aho ubu ngubu nawe yaba yiteguye نی نوم بریچه کووکا غاتې یي کیږي هوغو دتې انېزي انګاو زیسازو زکورامو دتې زکب انامه nta mikino zigira aho ubu ngubu obun. ibintu bimaze gukomera cyane ndetse aho abaturage bamwe na bamwe batangiye kuriya bavuga ko nta kintu bigeze bakorerwa kandi ibintu biba bihari ndetse binakoreye mu buryo bumwe cyangwa se mu bundi ndetse ubu izi isaha ubu ibintu bikaba biri kugenda fureshi cyangwa se kidogo ndetse ubu ngubu izi isaha ibintu nta cyatuma rero nagushimi ubu ubu igisigaye ubu ni uko ubu natwe tugomba kumera bene nk'abahariye ahasigaye ubundi tukagira icyo tugeraho buriya ari ibintu abantu benshi cyane bakunda kwibeshya cyangwa se bakunda kwamugana bitewe n'uko hari ikintu kiba kitagenda neza ndetse ubungubu bikaba byaba ngombwa ko buri kantu kose